bwawe muri iki gihugu ndetse no ku isi yose ageze imbere y'Imana wa mubyeyi we amahoro uzayakura hehe mu gihe watangaguje abana hirya no hino mu ntara zose hari abana bawe mu bihugu bitandukanye hari abana bawe wajugunye utazi ejo nejo ubundi nibahura nabo wabyari aho mu rugo se bagashakana ubwo icyakiza abakiri kuri nde ikiza abakiri kuri wowe garura abana bawe ndakuburiye nawe ha hari nabagore bajugunya abana babo bakabajyana kwa nyirakuru akambwira tuzibeshye unyite mama ushaka kunsenyera urugo yewe wa mugore ese iyo mana nimara kukuruka imbabazi zindu zazikura he ahari iyo turangije turayizi ariko nshobora kuba mvuga ubutumwa hangaha muri aka kanya mu kanya nk'ako guhumbya Imana ikamamagara ikavuga iti igihe kirageze iherezo ryawe rirarangiye ese nasobanura iki imbere y'intebe y'Imana niba naranze kumvira ese hagataho niteguye ubugingo buhoraho cyangwa niteguye ko inkota izandya nawe ndakuburiye rero kubwira ijambo emera ureke kugoma inkota itazakurya ndagaruka ku butumwa nahawe ubutumwa nabonye umujinya w'Imana umeze nk'umuriro waka umeze nk'umuriro utwika ukongora Imana igira neza Imana ifite ubutware n'ubushobozi ngarutse imbere yawe ngushimira ineza yawe n'urukundo rwawe rutarondoreka ngushimiye imbabazi zawe zihoraho iteka izo mbabazi nizo zituma tudashiraho nubwo turabapfapfa turabanyabyaha turabana b'ingayi turabana b'indashima ariko uwiteka utugaruza ineza yawe kuko uri umubyeyi ndagushimira rero aka kanya keza wongeye kumpa guhagarara imbere y'ubwoko bwawe ndagushimira icyizere wongeye kungirira nyaguhora ku ngoma Imana ukampa uyu mwanya kugira ngo mbashe kuvuga ubutumwa bwiza ubutumwa mwami wampaye kugira ngo mbashe kuburira abana bawe bave mu byaha bave mu mwijima bakugarukire bahunge umujinya wa satani afitiye abana bawe wiremeye umujinya ushaka kubarimbura unyemerere ubane nanjye data ntabarije ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro mpagaze ahahera hawe mwami unyemerere abamarayika bashinzwe kurwana intambara bashinzwe umutekano baze barwane intambara y'umwuka barwane mwami imbaraga z'ikirere gihumanuke mu izina rya Yesu Kristo mbaraga z'abamedi n'abaperesi zitsindwe mu izina rya Yesu nyaguhora ku ngoma Imana ndasaba imbaraga z'umwuka wawe wera zingote mwami zihagarare ku bitugu byanjye ufate umunwa wanjye ndangurure nawe wivugire ibyo washyize ku mutima wanjye mwami ubisohoreshe imirimo n'ibitangaza kandi nsenge yabagiye kumva buno butumwa bwiza mwami wanjye ku isi yose abantu waremye bakunze ukabarema mu ishusho yawe mwami wanjye unyemerere data ubaha amatwi yo kumva no kumvira ikijambo ryawe ribaburira kuko uhora utubwira kenshi ngo duhunge umujinya satana dufitiye uhora utubwira kenshi mwami wanjye kugira ngo tuve mu byaha tuguhungireho kuko uri umugwaneza kandi woroheje kandi mwami imitwaro yacu tuyikwikoreze umutwaro wa mbere n'ibyaha umutwaro wa mbere n'ibyaha mwami unyemerere ugenderere buri umwe wese ufite umutwaro umuremereye abazimiriye mu byaha bitandukanye byaba ari iby'ubusambanyi byaba ari iby'ubujura ibyaha by'amoko ibyaha byo kuraguza ibyaha by'ishyari ibyaha by'ubwibone iyo yose ni imitwaro irembeje abana bawe iyo yose ni imitwaro iruhije abantu wiremeye mu ishusho yawe
Unyemerere databuja ubagenderere kubwira ijambo ryawe kugira ngo babashe kuguhindukirira bakugarukire. Urakoze kumvise gusenga kwanjye. Senze nizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza. Amen. Ndabasuhuje bakunzi b'umusaraba, ndabasuhuje abakunda gukurikira channel ya Ihumure TV. Amahoro y'Imana abe muri twe twese. Ngarutse imbere yanyu nje kubabwiriza ubutumwa bwiza, nje gukomeza ubutumwa Imana yampaye kugira ngo twese iduhane umugisha. Amazina yanjye nitwa Uwashema Marie Jean, izina ry'ababyeyi wampamagara mama Atanya cyangwa mama Rugamba cyangwa mama Cyuringanji, iryakorohera niryo wanyita. Mbanje kwivuga rero kugira ngo tubane tuziranye, nta bagendana bataziranye. Mbahaye ikaze rero kugira ngo dufatanye kumva ubutumwa bwiza ngiye kubabwira, kandi nanjye nibwira, kuko duhora tubwirizwa twese bene data. Ntabwo nababwira icyo ntabwirijwe. Burya tuza kuvuga ubutumwa bwiza ari uko natwe twabanje kubwirizwa, tukumva ko rwose twumviye. Iyo tumaze kumvira rero, Imana itugirira icyizere ikadutuma kuri bene data, ikadutuma ku bana bayo. Mbahaye ikaze rero twumve ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya, ibice ni igice cya mbere, umurongo wa 18 kugeza ku murongo wa 20. Titre y'amagambo iravuga ngo abahugurira guhindukirira Uwiteka ngo bababarirwe. Nimwiyuhagire mwiboneze, 18, nimuze tujye inama, niko Uwiteka avuga. Naho ibyaha byanyu byatukura nk'umuhemba, birahinduka umweru bise na sheregi. Naho byatukura tukutuku, birahinduka nk'ubwoya bw'intama bwera. 19, nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu. 20, ariko nimwanga mukagoma, inkota izabarya, kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze. Ndumva nifuje ko twongera gusoma iri jambo ry'Imana. 18, titre y'amagambo iravuga ngo abahugurira guhindukirira Uwiteka ngo bababarirwe. Nimuze tujye inama, niko Uwiteka avuga. Naho ibyaha byanyu byatukura nk'umuhemba, birahinduka umweru bise na sheregi. Naho byatukura tukutuku, birahinduka nk'ubwoya bw'intama bwera. 19, nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu. 20, ariko nimwanga mukagoma, inkota izabarya, kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze. Nimwakire neza ijambo ry'Imana. Bene data, iri jambo ry'Imana twumvise, ndabingingira kugira ngo twese turyakire, turishyire ku mitima yacu, turyakire ribe umuyobozi w'ubugingo bwacu. Reka mbere yo kugira icyo mvuga, turirimbane ibitero bibiri by'indirimbo ya 45 mu ndirimbo z'agakiza. Iravuga ngo iby'Imana ikora biradutangaza. Iby'Imana ikora biradutangaza, nta n'uwabimenya uko biri, ariko icyo nzi n'uko iby'Imana ishaka
hari ibyo nkwiriye gukora, hari kw'icyo nzino kw'iby'Imana ishaka, hari ibyo nkwiriye gukora. Mu rugendo ntabwo nabimenya byose, ariko nzi ko nzabimenya. Ni kuki turizwa n'ibyago biriho, kandi ari ibyo mu gihe gito. Haleluya. Ni kuki turizwa n'ibyago biriho, kandi ari ibyo mu gihe gito. Amen. Haleluya. Haleluya. Iyi ndirimbo ikunda kumfasha, nawe ndayigufashishije. Haleluya. Umuririmbyi yuzuye umwuka wera aravuga ati, iby'Imana ikora biradutangaza ngo nta n'uwabimenya uko biri. Tujya tubona ibintu Imana ikora. Imana kuko igidusezeranye ibibi n'ibyiza, mwene data. Hari ubwo idusezeranye ibyiza twabikandagiramo, twabigeramo, byadusohoreraho bikadutangaza, tukirengagiza ko yari yarabitubwiye. Ariko iby'Imana ikora bihora bidutangaza, kuko Imana ihora ari igitangaza, ariko yo ubwayo ntigitangara. Twebwe turatangara kuko turi abana b'abantu. Hari ubwo tugubwa gitumo n'ibibi, Imana igisezeranye ibibi. Iyo wanze kuyumvira igusezeranye ibibi, nka kwa kundi umubyeyi akubwira ati, wa mwana we, dore ndakwihanije, iyi nzira ntukayinyuremo, iki kintu ntukongere kugikora, iyi mvugo ntuzongere kuyivuga. Ariko umwana iyo yanze kumvira umubyeyi, umubyeyi amusezeranya ikibi, aramubwira ati, kandi nzagukubita, kandi nzaguhana. Burya n'Imana ni data. Imana iratuburira kenshi, ariko iyo twanze kumvira idusezeranya ibibi, idusezeranya ibibi, idusezeranya amakuba n'ibyago. Wenda ntagiye kure cyane, reka dusome kimwe mu bitabo bya Mose, igitabo cya nyuma cyitwa Gutegeka kwa kabiri, ibice 28. Ndasoma uko umwuka nyobora. Tega amatwi wumve. Wumve ko Uwiteka ajya asezeranya ibyiza, ndetse agasezeranya n'ibibi. Iyo twamwumviye hadusezeranya ibyiza, ariko iyo tutamwumviye hadusezeranya ibibi, kandi byose birasohora. Ndakuburiye rero mwene data ukurikiye iyi channel TV Ihumure, ukurikiye iri jambo ry'Imana, ubutumwa bwiza Mwuka Wera yakugeneye, wumvire icyo Umwuka w'Imana akubwira, wumvire icyo ijambo ry'Imana rigushakaho. Kuko umuririmbyi we yatubwiye ngo, iby'Imana ikora biradutangaza, bihora bidutangaza koko. Iyo ari byiza biradutangaza, n'iyo ari bibi biradutangaza. Aha ngaha Gutegeka kwa kabiri bice 28 haradusezeranya ibyiza, ariko twumviye iki ijambo ry'Imana ritubwira. Hano turabwirwa ngo, ku murongo wa mbere turabwirwa ngo, nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe n'uwo kwitondera amategeko yayo yose ngutegeka uyu munsi, Uwiteka Imana yawe izagusumbisha amahanga yose yo mu isi, kandi imigisha yose izakuzaho ikugereho niwumvira Uwiteka Imana yawe. Haleluya. Urumva ko niba wumvira Uwiteka, niba wumvira iri jambo ry'Imana icyo rikubwira, iyi migisha yose ntagiye kurondora
ushaka kanya ufate bibiliya yawe usome gutegeka kwa kabiri ibice 28 igice cya 28 cyose urasanga imigisha yo kumvira uwiteka ndetse nugera haleluya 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 nugera kuri uyu murongo wa 45 umurongo wa 45 oya n'umurongo wa 15 nugera ku murongo wa 15 urabona imivumo ishobora kukuzaho uramutse utumviye ijambo ry'Imana ndakuburira rero emera wemera iki ijambo ry'Imana rikubwira uryumvire kugira ngo ubashe kwakira imigisha y'Imana ubashe gusohorerwaho n'ibyasezeranijwe abayikunda abayumvira bose nawe bikugereho ariko nutayumvira imivumo izakuzaho bya bindi bibi nakubwiye Uwiteka ajya dusezeranya iyo twanze kumvira imivumo ikuzaho reka twihute tujye kuri uyu murongo wa 15 haravuga ngo ariko nutumvira Uwiteka Imana yawe ngo witondere amategeko yayo y'uburyo bwose ngutegeka uyu munsi iyi mivumo yose izakuzaho ikugereho reka dusome n'uyu murongo wa 16 nguzaba ikivume mu mudugudu uzaba ikivume mu murima mu mirima Imana yacu duhana umugisha ndumva nkwifuriza nanjye niyifuriza n'umuryango wanjye ko aho kugira ngo tureke kumvira tuba abana b'intumvira twange kumvira iki ijambo ry'Imana ritubwira iyi mivumo yose itugereho ahubwo ndagukangurira kumvira iri jambo rivuga ngo nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe nuwo kwitondera amategeko yayo yose ngutegeka uyu munsi Uwiteka Imana yawe iza kusumbisha amahanga iyo mwisi kandi imigisha yose izakuzaho ikugereho niwumvira Uwiteka Imana yawe Imana iduhana umugisha haleluya ndakwifuriza kumvira ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana riratubwira ngo kubaho Uwiteka nibwo bwenge ngo kandi kuva mu byaha niko kujijuka ndagukangurira nanjye nibuka aho Imana yankuye nibuka imibabaro Kristo yababariye ku musaraba kwari kugira ngo aducungura dukure mu byaha mpora nibuka iri jambo nkwibuka ko kubaho Uwiteka aribwo bwenge kandi kuva mu byaha ariko kujijuka bene data nimureke twumve iyi miburo tuburirwa muri iki gihe cya none kuko ijambo ry'Imana niba ritambutse ukaziba amatwi nta kabuza imivumo izakuzaho bya bindi twasezeranijwe mu ijambo ry'Imana ritubwira ngo nutumvira uzaba ikivume uzazimirira mu byaha Satani azagukoresha ibyo ashaka kandi ntabwo uzamenya ko ari Satani ugukoresha kuko Satani ni umuriganya haleluya haleluya muri ibyo yaravuze ngo ariko icyo nzi ngo nuko iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora mwene data ndakwibutsa ko ukwiye gukora iby'Imana ishaka ngo kandi mu rugendo ntabwo nabimenya byose ngo ariko nzi ko nzabimenya hari igihe tuba mu buzima tukibaza byinshi ukibaza tari kubundi iherezo ryanjye ni irihe ushobora kuba uri mu mashuri y'Imana Imana iri kukwigisha kugira ngo mu gihe runaka uzayikorere hari igihe Imana ishobora kuba iri kukwigisha kugira ngo ubashe kugira imbaraga zo kwihana ikakurekera mu bibazo ikareka Satani akakugirira nabi pe ariko ishaka kugira ngo wige kumvira Uwiteka wige kumvira ijwi ry'Imana wige kumvira ijambo ry'Imana hanyuma ubashe kwihana
mu gihe gikwiye uzabwirize abandi ubutumwa bwiza. Uzabwe ko nanjye Imana yankuye hariya, yankuye muri biriya byaha, yankuye muri riri acura burindi, yankuye mu busambanyi, yankuye mu kuraguza, yankuye mu bujura, yankuye mu buraya, yankuye mu byaha bitandukanye. Ntukwiye rero kurizwa n'ibibazo by'agahe gatoya. Ushobora kuba uri mu bibazo by'uburwayi cyangwa uri mu bibazo by'ubukene, ibibazo by'ubushomeri, ibibazo byinshi cyane, uri impfubyi se cyangwa wenda umubyeyi yagushyize ku isi arangije arakwihakana. Bibaho, hari abana benshi benshi cyane bandagaye muri iki gihugu, bandagaye ku isi yose, babyawe n'ababyeyi barabajugunya. Ariko humura, ntabwo Imana yakuretse, ntabwo Imana yagutaye. Humura, humura, ureke kurira. Nubwo urira aka kanya, ariko aya marira n'ako gahinda ni iby'akanya gatoya, ni iby'igihe gitoya. Haleluya. Kuko Uwiteka araje aguhoza ayo marira niwemera kumwumvira. Ariko kondisiyo ni ukumvira ijambo ry'Imana. Imana yacu iduhana umugisha mu rugendo. Ntabwo dushobora kubimenya byose, ariko hari igihe uzamenya iki Uwiteka gushakaho. Ariko ndashaka kukuburira aka kanya nkwibutse ko burya icyo Uwiteka dushakaho ni ukugira ngo tumukorere, ni ukugira ngo tumuhimbaze. Ubutumwa nari maze iminsi ndi gutanga ni ubutumwa bwo guhungira ku Uwiteka tukava mu byaha. Kuko mu byaha harimo ibyica byinshi, harimo kirimbuzi, kandi mu byaha nta mbabazi zibayo. Satani ntago akubabarira, ahubwo imbabazi ziba ku Uwiteka. Iyo uhungiye ku Uwiteka uba uhungiye mu biganza by'imbabazi. Ijambo ry'Imana hano ryatubwiye ngo abahugurira guhindukirira Uwiteka ngo bababarirwe. Mwuka wera araduhugura. Nimuze tujye inama, ni ko Uwiteka avuga. Inama tujya ni ukuba imbere y'Imana, tukumva icyo umwuka w'Imana tubwira. Mwene data, garukira aho ngaho, ngwino usange Yesu. Uraburirwa ngo yemwe abarushye n'abaremerewe, nimuze musange ndabaruhura. Nimuze musange Yesu, ngo naho ibyaha byatukura, ibyaha byacu, nanjye ndimo. Kuko ntabwo ndageraho Satani atatera ibuye. Abakozi b'Imana muri iyi minsi ya none kenshi barimo baragwa, barimo barava mu masezerano. Ntabwo rero turageraho Satani atageze ibuye. Ubwo nanjye ndakubwira, nanjye nibwira, kuko nanjye Satani arampiga. Nubwo muri aka kanya wenda naba ndi mu mavuta ameze neza, ariko burya ajya dutega ikindi gihe. Nk'uko yateze umwana w'Imana mu butayu, avuga ati uransinze ariko nguteze ikindi gihe, natwe ajya dutega. Ndashaka kukuburira ngo ngwino usange Kristo. Va muri ibyo byaha, va muri ubwo busambanyi, va muri ubwo bujura, va muri ubwo buriganya, va muri ubwo butinganyi. Ngwino usange Yesu, ngwino wumve icyo Yesu akubwira, ngwino aguhugure, ngwino akwigishe, ngwino akuyobore, kuko niwe nzira y'ukuri n'ubugingo. Ngo naho ibyaha byawe byatukura ngo nk'umuhemba, ngo birahinduka umweru bise na sheregi. Ngo naho byatukura tukutuku birahinduka nk'ubwoya bw'intama bwera. Imana igira imbabazi. Ndagukangurira rero kugarukira Imana, uhunge, uhunge Satani, kuko afite gahunda yo kurimbura isi, kandi abantu ntago babizi. Nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu. Ngo ariko nimwanga mukagoma inkota izabarya, kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze. Ese mwene da, ni iki wahitamo? Wahitamo kurimbuka cyangwa wahitamo guhabwa ubugingo, ubugingo bw'Iteka, ukazabaho ubayeho neza, ukazabana n'Imana? Kuko nicyo twaremewe. Ntabwo twaremewe guhinduka mwene data, ntabwo twaremewe kurimbuka mwene data.
twaremewe kugira ngo tuzabane n'Imana. Nubwo twacumura bigeze hehe, Imana yiteguye kutwakira. Yiteguye iteze ibiganza, imbabazi zayo ziri mu biganza byayo. Nimwemera mukumvira muzajya ibyiza byo mu gihugu. Mwene data, igihugu cyiza kiradutegereje. Igihugu cy'isezerano. Icyo Abisirayeli baharaniye, bamwe bakigezemo, abandi ntibakigezemo. Kubera ko batumviye amategeko y'Uwiteka. Natwe muri iki gihe cya none rero, turabwirwa ngo nitwumvirire ijambo ry'Imana, kugira ngo tuzabashe kujya mu ijuru. Kuko ntabwo iminsi isigaye, dusigaje hano ku isi, ntabwo twayimenye. Ahari, iyo turangije turayizi, ariko nshobora kuba mvuga ubutumwa aha ngaha muri aka kanya, mu kanya nk'ako guhumbya, Imana ikampamagara. Ikavuga iti, igihe kirageze, iherezo ryawe rirarangiye. Ese, nasobanura iki imbere y'intebe y'Imana, niba naranze kumvira? Ese hagati aho, niteguye ubugingo buhoraho, cyangwa niteguye ko inkota izandya? Nawe ndakuburiye rero, kubwira ijambo, emera, ureke kugoma, inkota itazakurya. Ndagaruka ku butumwa nahawe. Ubutumwa nabonye umujinya w'Imana umeze nk'umuriro waka, umeze nk'umuriro utwika ukongora, kandi koko watwikaga abantu ugakongora. Mwene data, ushobora kutawubona wenda mu ku maso yawe nk'ukuntu wenda twabonye ikirunga kiruka, ariko ukabona ibindi bibazo mu buzima bwawe bimeze nk'umuriro, bimeze nk'ikirunga kirutse, ukagubwa gitumo n'ibibazo bitari bimwe. Mwene da, ushobora guhura n'uburwayi ukayoberwa, ushobora guhura n'ubukene bikagucanga, ushobora guhura n'urwango bikakuyobera mu muryango wawe cyangwa mu bantu wenda mwari mufitanye ubusabane bwiza, ukisanga uguye gitumo. Nibyo bibazo bitandukanye. Uwo nguwo ni umuriro, mugereranya n'umuriro. Ese uzahungira hehe? Uwo muriro wawe uhungira hehe? Usibye kwitonda ugatuza, ugahungira mu ijambo ry'Imana, ugasoma Bibiliya, ugatega amatwi iki ijambo ry'Imana rikubwira, ugasenga Imana, ugaterana, ukajya mu materaniro, ukajya kumva imiburo, ahasigaye ukagarukira Imana. Ndaguhumurije. Garukira Imana rero. Ngwino, ngwino wumvire. Abahanuzi bari hirya no hino. Nk'uko byahanuwe ngo mpagaze ku rugi, ndakomanga. Ariko urugi se ni uruhe? Urugi ni umutima wawe, ni umutima wanjye. Niba udakinguye umutima wawe ngo wumvire umwuka wera, niba aya magambo y'Imana uyima amatwi, muri bisi barakubwiriza, muri gare barakubwiriza, mu nzira zose uragenda uhura n'abakozi b'Imana, abahanuzi b'Imana. Imana yarabatumye, baragenda bakubwiriza inkuru nziza y'agakiza, inkuru yo kwihana. Dore Imana yadukijije ibyago byinshi, mwene data. Arega, ndashaka kukwibutsa ngo n'iki cyago cya corona, COVID-19. Nacyo gisobanura umuriro. Uriya nawo wari umuriro. Wari umuriro utwika ukongora, kuko benshi bawuguyemo. Hari abayirwaye barapfa, ndetse hari n'abarimbutse. Hari abayirwaye barakira. Ndabwiriza rero wowe wakize. Wowe wakijijwe icyago cya corona. Ukaba ureba ubutumwa uyu munsi kuri channels zitandukanye. Ukaba ureba ubutumwa bwiza, ntubwumvire, ukabwirengagiza. Garukira Imana, kuko ntaho uzayihungira. Ushobora kuba wenda uhungira mu binezeza, nk'uko Mwuka w'Imana yabinyeretse, anyereka abantu bahunga umujinya w'Imana, bahunga wa muriro.
Se wahungira mu kihe gihugu? Wahungira mu kihe gihugu? Ko hose Imana ihari, hose Imana irahawe. Ushobora kuvuga uti wenda muri Amerika niho hari amahoro. Sigaye mbona abantu benshi birukira gukina green card. Bajye kwibera muri Amerika, abenshi bashakisha ibyangombwa by'ubuhunzi ngo bajye kwibera muri za Canada, mu Burayi hirya no hino. Ariko reka nkubwire. Kiranukirahuri rega. Niba uri guhura n'ibibazo mu gihugu cyawe, nta kindi cyabikumara usibye kugarukira Imana ukaba umuntu mwiza. Niba uri umunyabyaha, ibyaha ukabivamo. Niba uri umunyamoko, amoko ukayareka. Niba uri umujura, ubujura ukabureka. Niba uri umurozi, uburozi ukabureka. Ukareka kwica abana b'Imana, ukareka kwica abana Imana yiremeye mu ishusho yayo. Nta hantu uzahungira umujinya w'Imana. Wenda ushobora kuba ushakishwa henda n'imiryango cyangwa ushakishwa na leta, wenda kubera ibibazo wateje mu muryango cyangwa ateje igihugu, ukaba ushaka guhunga. Nyamara garukira aho ngaho, ntaho wahungira rega, ntaho wahungira, kuko buriya Imana, ijisho ry'Imana ribera hose icyarimwe, ko yitwa ishobora byose kandi yitwa isumba byose, ibera hose icyarimwe. Naho uzajya inkota y'Imana izagusangayo. Ahubwo iyunge na bene so, iyunge n'umuryango wawe, wiyunge n'igihugu cyawe, urumva neza, wiyunge n'abo mufitanye ibibazo, ugarukire Imana, wakire agakiza. Ijambo ry'Imana uryumvire. Niwumva ubutumwa bwiza bukubwira kugarukira Imana, bukubwira kuva mu byaha, ko kubaha Uwiteka ari bwo bwenge, kandi kuva mu byaha ariko kujijuka. Uza umutima, ndaguhumurije. Imana iteze ibiganza, iraguhamagaza ijambo ryayo. Igarukire. Ngwino, kuko Imana ntirobanura ku butoni. Na wa mwana w'ikirara, Isi yaramwakiriye. Kandi koko, mu bigaragara, yahunze kwa se mu rugo rwa se nkana, avuga ati jyewe ngiye kwa ya buno butunzi. Nkuko nawe muri iyi minsi ya none ushobora kuba no mu itorero ukavuga uti jyewe ngiye gusubira mu nzoga, ukavuga uti jyewe ngiye gusubira mu busambanyi, nibyo bizanezeza, nzaba ni hano. Ariko nta mahoro y'umunyabyaha. Ukavuga uti jyewe ngiye gusubira mu kuraguza, dore amasezerano aratinze. Ariko ndaguhumurije, garukira aho ngaho, kuko hari benshi bari kuva mu masezerano. Umuntu agasubira mu bapfumu, umuntu akajya kuraguza, kandi yari umukozi w'Imana, kandi yari yarakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza we, kandi yari yarizeye ko Imana ishobora byose. Umuntu agasubira mu nzira zo muri Egiputa, umuntu agasubira mu busambanyi, mu isezerano ry'ubukwe ngo riratinze. Mwene dagarukira aho ngaho, garukira aho ngaho. Umuntu agasubira mu mwijima w'icuraburindi kubera kutumvira Imana, kubera kwikunda, kubera arega inzira ijya mu ijuru n'inzira ifunganye. Icyo Imana idushakaho ni ukwitonda, ukitondera amategeko yayo, ukemera kugendera muri iyi nzira, nubwo ifunganye, nubwo igukanda. Ubundi amategeko arakomera. Hari umwe wajyaga ukunda kuvuga ngo amategeko ngo aremera nk'amabuye. Twemere rero tuyafate mu biganza, tuyashyire ku mitima yacu. Nihagira icyiza gishaka kukuriganya ngo usubire mu byaha, burya ni nko gusubira mu birutsi. Ariko mwene da, ijambo ry'Imana riravuga ngo nutagarukira Imana, nutumvira icyo Imana ikubwira, ngo igiye kukuruka. Ariko tekereza kurukwa n'Imana,
nawe uri umuntu iyo waguye ivu tukaruka ibirutsi byawe n'ubu ushaka no kubireba kuko birakunukira ese iyo mana nimara kukuruka imbabazi zindi uzazikura he kuko uzaba winukira utegereje se kwikuruka utegereje ko ibyo ukora bigera ahantu ikagera aho ikuruka yewe wa mugabo we yewe wa mubyeyi we yewe wa musore we yewe wa nkumi we garukira aho ngaho yewe wa mukozi w'imana we uriganya ubwoko bw'imana garukira aho ngaho kuko imana nimara kukuruka nta zindi mbabazi kandi kuyigarukira bizakugora hari benshi bamara kubona imana ibarutse akavuga ati byose ni hahandi akajya kwiyahura kwiyahura nta bugingo yewe uri gutekereza kwiyahura uvuga ngo ibyaha byakubanye byinshi warivuruguse garukira aho ngaho imbabazi z'imana ziracyahari iracyakugaruza ubugwaneza bw'ijambo ryayo garukira aho ngaho ngwino tujye inama ngwino tujye inama nimuze tujye inama ni ku Uwiteka avuga nimuze tujye inama imana iraguhamagaye ngo ngwini kugira inama kuko niwe imana niyo mujyanama wa mbere ijambo ry'imana hano mu migani igice cya mbere riravuga ngo narabahamagaye muraninira ariko kubera iki dukomeza kuninira ijwi ry'imana igice cya mbere imigani igice cya mbere umurongo wa 20 haravuga ngo bwenge arahugura ngo bwenge arangururira mu nzira yumvikanisha ijwi rye mu miharuro aterera hejuru mu mahuriro yo mu marembo mu mudugudu niho yumvikanishirizamo amagambo ye 22 yemwe mwabaswa mwe muzakunda ubuswa mugeze ryari namwe bakobanyi muzageza ryari kwishimira ubukobanyi n'abapfumu kanga kumenya ubwenge 24 haravuga ngo narabahamagaye muraninira nabaramburiye ukuboko ntihagire ubyitaho ahubwo mwahinyuye inama zanjye zose no kubacyaha kwanjye ntimubyitaho muzi ko imana ijya iducyaha imana iraduhamagaye ngo tuze tuyitabe tuyumvire nimuze twitabe imana bene data kuva mu byaha niko kujijuka bwenge araduhugura bwenge n'imana haleluya ngo no kubacyaha kwanjye ntimubyitaho muzi ko imana yagiye iducyaha kenshi muzi ko twagiye duhura n'ibibazo ari inkoni y'imana ariko mwaje tukagarukira imana arata mukaza ijambo ry'imana rikatugira inama ariko nimwumve abana banze kumvira uko Uwiteka ababwiye 26 haravuga ngo nuko nanjye rero ngo nzabakina ku mubyimba ngo mwagize ibyago ariko murumva koko utegereje ko Uwiteka azagukina ku mubyimba ngo nzabaseka icyo mwatinyaga kibagezeho harega ibyago biracyaza mwene da harega ibyago biraje kubatumvira imana biracyaza kuko ntabwo imana izemera guhomba ubwoko bwayo ntabwo imana izemera guhomba abana bayo yiremeye mu ishusho yayo umushinga wayo wo kugira ngo bazayihimbaze iteka ryose ntabwo umuntu abyara abana ngo abatererane ngo abajugunye hoya umubyeyi mwiza abyara umwana akamukorera na biji izamutunga ntabwo ari b'ababyeyi babyara abana bakabajugunya imana yacu ntabwo ari b'ababyeyi b'abapapa babyara abana ku bakozi bakabajugunya ngo ni uko bababyaranye n'abakozi bagashaka kurinda icyubahiro cyabo ngo kuko bababyaye hanze
abana bakabajugunya, garukira aho ngaho. Cyura abana bawo. Cyura abana bawo bazane mu rugo. Kukuri se kandi uri gukora Imana yagutumye kurema. Wabyaye abo bana se kugira ngo bajugunye. Garukira aho ngaho ucyura abana bawo ari kubundi. Ubacyure, ubagarure mu rugo. Sibyo, ubagarure mu rugo. Urumva bije. Bagarure ubarere. Kuko amarira y'abana ageze ku Uwiteka. Amarira y'abana batawe muri iki gihugu ndetse no ku isi yose. Ageze imbere y'Imana. Wa mubyeyi we, amahoro uzayakura hehe mu gihe watangaguje abana hirya no hino. Mu ntara zose hari abana bawe, mu bihugu bitandukanye hari abana bawe wajugunye utazi. Ejo n'ejo bundi nibahura n'abo wabyariye aho mu rugo se bagashakana. Ubwo icyaha kizaba kiri kuri nde? Kizaba kiri kuri wowe. Garura abana bawe. Ndakuburiye nawe. Hari n'abagore bajugunya abana babo bakabajyana kwa nyirakuru akambwira tuzibeshye unyite mama. Ushaka kunsenyera urugo? Yewe wa mugore we. Niba uwo mugabo agukunze nagukundane n'umwana we wabyaye. Ko Imana yamuguhaye ngo uyirerere bite byawe. Mureke kwikunda. Muzana abana mu mago. Mubazane mubarere. Mubarere kuko amarira yabo yageze imbere y'Imana. Ariko ni mu byanga umva. Umva uko Uwiteka avuze ngo nuko nanjye rero nzabakina ku mubyimba mwagize ibyago kuko inkoni y'Imana izakugeraho. Inkota izakurya. Kubw'ayo marira y'umwana. Kubw'ayo marira y'uwo mukobwa wateye inda ukamunuka namutererana ukamujugunya akaba ari guhangayika wenyine n'umwana. Niba utabasha no kumuzana mu rugo mutunge, mutungane na nyina, mutunge nyina, nibyo washatse. Hasigaye, Imana nivuga ngo birarangiye, inzira zawe zo muri iyi si zirarangiye, icyo naguhamagariye kirarangiye, basi uzajye mu ijuru, kiza ubugingo bwawe. Ndumva bije, ntabwo nareka kukuburira. Njye nahamagaye kuburira ingeri zose. Haleluya! Ndabizi ko muri mu ntera amabuye, ariko ndabyiteguye. Ntabwo nahamagariwe guce, ntabwo nasigarijwe kuri iyi si guceceka. Kuko hari icyo Imana yambwiye kubw'abo bantu. Garukira Imana. Ngwino wumve ejo n'ejo bundi. Wumve, wihane, ugarukira Imana. Ukora icyo ijambo ry'Imana rikubwira. Ubane n'abantu bose amahoro. Ariko niba ujya kubana n'abo mukorana ngo ubanye n'abo amahoro. Abaturanyi ubanye n'abo amahoro, imiryango ibanye na ubanye nayo amahoro, ariko ufite akana hariya kabuze imyambaro. Karwaye kenda gupfa kabuze kivurira. Wataye wajugunye. Ayo ni amahoro se. Nta amahoro y'umunyabyaha ni ku Uwiteka avuga. Niba umugore wateye inda ari marira, wamubujije amahirwe yo kwishakira n'umugabo. Arimo ararira kubw'umwana wamusigiye cyangwa abana wamutereranye. Batunge. Batunge kandi nawe wihane. Ahasigaye tuzajyane mu ijuru. Njye nahamagariwe kukuburira. Haleluya. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Hano ijambo ry'Imana riravuga ngo nzabaseka icyo mwatinyaga kibagezeho. Ntuzategereze ko gutinya. Kuko uri gutinya gukorwa n'isoni z'ibyo wakoze. Uri gutinya gukorwa n'isoni z'ingaruka z'icyaha. Aho kugira ngo ukorerwe n'isoni ku kwa rubanda rero, Imana yagushyize ku mugaragaro. Garukira aho ngaho, ugende bucece, urebe umukozi w'Imana, umwaturire. Kera nkiri muri gatolika twabyitaga kujya kwicuza ku ntebe ya padiri. Ukagenda ugapfukama akagutega ugutwi, ukamubwira ibyaha, yarangiza akakubwira ati genda uvuge amibukiro, genda uvuge ishapure, genda uvuge daho uri mu ijuru gatatu, genda uvuge isengesho ryo kwicuza, ukagenda nyine ukiherera, ukicuza. Mu itorero ndimo ubu ngubu, ntabwo ariko bikorwa ahubwo burya usoma ijambo ry'Imana ukumva ubutumwa bwiza wakumva utsinzwe cyangwa n'umutima wawe wakumva ijwi rikubwiye ngo ihane kuko burya tugira amajwi abiri tugira ijwi ritubwira ngo kora ibibi
tukagira n'itubwira ngo kora ibyiza. Iryo rikubwira rero ngo ihane buriya n'irikubwira gukora ibyiza. Niba rikubwiye ngo sanga umugore wawe cyangwa umutware wawe umwaturire. Sanga se umuyobozi w'itorero umwaturire. Sanga se umunyamasengesho umwaturire agusengere. Birakora. Imana irabyumva. Haleluya. Haleluya. Garukira Imana ejo n'ejo bundi. Icyo watinyaga ko cyakugeraho. Isoni wumva ufite ko wazajya ku karubanda bitewe n'ibyo wakoze ugahora wihishahisha ugahora utanga za ruswa kugira ngo hatagira umuntu uvuga ibyawe. Haguruka bucece ujye mu cyumba cyawe nabyo birakora. Ugende mu cyumba cyawe uririre Imana. Wiyirize ubusa ubwira Imana uti Imana dore umutwaro urandembeje dore ibya byaha nakoze dore bwa busambanyi nakoze dore ba bana natagaguje dore wa mubyeyi nahemukiye nako sinumwe hari n'abahemukira benshi ugasanga hariya hari umugore ahemukiye hariya hariya hirya no hino ni nayo mpamvu abantu buriya batanakijijwe shitani abashuka bagahaguruka bakajya kuraguza da akajya kubaza mu bapfumu akakuroga kandi bikagufata rwose ejo n'ejo bundi ukavuga uti ngiye mfite ibibazo ibi n'ibi kandi niwe wabyiteje ntabwo wenda mbashimira izo nzira banyura nabo bari bakwiye guhungira ku Uwiteka bakagenda bakajya gusaba gakondo yabo bakajya gusaba uburenganzira bwabo imbere y'Imana kuko irabutanga abo bana Imana igiye barera ntabwo wajya ku bapfumu ngo ujye kurogesha uwakugiriye nabi ngo ube ukoze neza nawe uba ubaye umwicanyi ubaye nkawe kandi uburaza urubyaro rwawe umuvumo mubi burya kujya mu bapfumu ni umuvumo mubi uburaze urubyaro rwawe inzira mbi hungira ku Mana twese nimuze duhungire ku Mana hari uwagize nabi hari n'uwagiriwe nabi nimuze tujye inama tugarukire Uwiteka kandi Uwiteka aratugirira neza haleluya ejo n'ejo bundi tutazatungurwa n'ubwoba nk'umugaru niko ijambo ry'Imana rivuga ngo igihe muzatungurwa n'ubwoba nk'umugaru ngo ibyago bikaza nka serwakira ngo igihe umubabaro n'uburibwe bizabageraho ngo nibwo bazantakambira ngo nkabihorera bazanshakana umwete ntibazambona ngo kuko banze kumenya ngo kandi ntibahisemo kubaha Uwiteka ngo ntibemeye inama zanjye bahinyuye guhana kwanjye kose ngo nicyo gituma bazarya ibiva mu ngeso zabo muswahili we yaravuze ngo mshahara wa dhambi ni mauti ngo ibihembo by'ibyaha ngo ni urupfu ariko urumva ko ijambo ry'Imana ribigarutseho ngo nicyo gituma bazarya ibiva mu ngeso zabo ngo kandi bazahazwa n'imigambi yabo ubuhemu bw'abaswa buzabacisha buzabikisha ubuhemu bw'abaswa buzabikisha abaswa bajya kuraguza bakajya kuroga umuntu ngo kuko wenda yamugiriye nabi cyangwa yamutaye yaramutendetse havuga ko azamushaka ntiyamushaka mutenda mutana n'umwana ajya gushaka undi none uriya muswa nawe ni umuswa agiye kumurogesha ngo bazabure urubyaro agiye kumurogesha ngo bazabane baryana bazatandukane agiye n'ubuhemu bw'abaswa ngo n'ubuhemu bw'abaswa ngo ubuhemu bw'abaswa niko ijambo ry'Imana rivuga ngo buzabikisha ngo kandi kugubwa neza kw'abapfu kuzabarimbura ariko ubwo urumva icyo kintu garuka rero rata garukira aho ngaho ni ukuri ibyo wivura gusemo niyo byaba bimaze imyaka ingana iki Uwiteka ntabwo abyitayeho kuko na wa mwana ajya kwa yari amafaranga uriya umurage yasabye umurage we aragenda arawaya yafashe imyaka nkuko nawe wazimiriye muri ibyo byaha bitandukanye bifashe imyaka ariko Imana ntabwo ibyitayeho iyo umugarukiye hano nk'uko ijambo ritubwira ngo nimugaruka ni ukuri naho ibyaha byanyu byaba tukutuku ngo bizaba umweru nka sheregi nimwihana ni ukuri sibyo garukira Imana wa mugabo we garukira Imana wataye urugo ese uraruta ngo bigende gute
utaye urugo ugiye gufata urundi narwo urarutaye naruriye naruriye bimeze bite uzamara ingo garuka rata garukiraho ngaho mubyeyi harega n'abagore nabo bajya bati ngo se ko bije buriya muragira ngo nabiceceka nabyo biraje nawe wa mugore we wiha guturugo ugata umugabo n'abantu ukajya gushaka undi mugabo nawe wihana ugarukira Imana kuko babaje abana n'umutware wawe ubabaje n'imiryango kandi ubabaje n'Imana ndetse nawe uri babaje kuko nubwo ubona ko ahuri haguhesheje amahoro ariko yewe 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 hari igihe uzatungurwa uzatungurwa n'inkoni y'Imana kuko Imana iyo wanze kuyumvira kuburiye ngo garukira aho ngaho garuka mu nzira nziza ukanga uzahazwa n'umugambi wawe mubi haleluya haleluya ngwino garukira Imana uyibaze ukuntu byagenda kugira ngo ugaruke mu rugo rwawe kuko ifite inzira nyinshi muririmbyi we yuzuye umwuka wera araririmba ati icyamukanyikorerera amaganya yanjye yose Yesu mwaturize Uwiteka nkamenya yuko ibyanjye byose ubitegekesha ubugwaneza n'ubwenge burutaho ntabwo ari ibyawe kumenya ngo uzagaruka uti hoya wowe ngwino uzi imbere y'Imana uce bugufi uyumvire uyubahe wihane gusa ndashaka kukubwira ngo izongere kubake izongere kubakira urugo izongere kugarure mu muryango wowe wigize ingunge wowe wihaye kwigunga umuryango wose ukawanga ngo nuko bakugira inama nziza ngo nuko bakubwira ngo va muri ibyo ngibyo gendera muri uyu murongo ukiha kujya kwigunga ukagenda ukabikihebe ukabikigomeke ukabusigaye ahubwo uri kugambanira abo muvukana Imana nizabikora ifite uko izabigenza mu bwenge bwayo ibyacu byose bitegekesha ubwenge ndetse n'ubugwaneza mubyeyi wahemukiye umutware wawe ukamuca inyuma ihane niyo izamenya uko izagenza umugabo umutware wawe akaguha imbabazi niyo izamenya uko mu bwenge bwayo garuka ye wa mugabo wataye urugo rwawe ukaruta utarutaye ukaguma mu cyubahiro cyawe ugacinya umugore wawe kandi uzi ko bitazwi Imana irabizi nubwo umufasha wawe ntabyazi cyangwa imiryango itabibona ariko Imana irabireba witinya kugaruka nubwo wamaze gushinga ingo nyinshi ni nyinshi cyane Imana irazizi witinya kugarukira urugo rwawe Imana yaguhaye wasezeranye urahira usinya uvuga ngo mu byiza no mu bibi ngo tuzabana karamata none kushinze izindi ngo se bimeze bite ingo zo mu mwijima garuka garuka uce bugufi Imana nizasanga umugore wawe ikamwigisha kukubabarira ikamuterama imbabazi wowe si ibyawe kume ngwino garuka ko biba bije se nagira reka mbikubwire ni wo mwanya mpawe kandi biraje sijye ubizanye ni umwuka wera ubizanye garuka rata ndakuburiye ijambo ry'Imana rirakuburiye ngo ariko unyumvira wese azaba amahoro adendeze nta kibi adendeze atikanga adendeze kandi atikanga ikibi ngwino mu mahoro ya Kristo amahoro ya Kristo nay'ibihe byose ariko ayo mahoro wihesheje uhunga igihugu cyangwa uhunga urugo rwawe cyangwa uhunga imiryango ndashaka kukubwira ngo nta mahoro ariyo ayo ni amahoro y'akanya gato amahoro Yesu atanga ni amahoro y'ibihe byose ngwino muri Yesu ngwino wihane niba utarakira umwami Yesu nk'umwami n'umukiza garuka ngwino umwakire intebe y'imbabazi irahari kandi Yesu ateze ibiganza ijambo ry'Imana rirahari kugira ngo rikugaruze ubugwaneza bwaryo kuko ijambo ry'Imana riracyahari kugira ngo rikuburire rikwigishe rikuyobore inzira ukwiye kunyuramo hanyuma uzabe muri iki gihugu urya ibyiza byo mu gihugu
ubirye wikanga utikanga uri amahoro utikanga ikibi utikanga ko wa muntu wagiriye nabi agutera utikanga ko wa muntu wagiriye nabi kugambanira kuko iyo ugiriye umuntu nabi utari muri Yesu na warakugambanira da hajya gushaka nyine izindi imbaraga zikurwanya ariko ndashaka kukubwira ngo izo mbaraga nizikugeraho sasa ngo uzatungurwa ngo ubwoba buzagutungura nk'umugaru niba se waranze kumvira Imana kugira ngo aho ngaho Imana nawe ntizakuninira izabanza ikuninira ariko icyo nkundira Imana ntabwo ituninira burundu oya irakwihorera ikabanza ikakwihorera nka kwa kundi umwana ubamubwiye ati winyura iyo nzira ariko utaza kunyerera utaza kuyigwamo akanga agakomeza agaserebeka yewe we iyo aguye sasa niyo avunitse hari ubwo umubyeyi yamubwira ati koma msosi sinakubujije kwanga akabanza kakwihorera ukarira nyuma akaza nyine akakubyutsa akana kujyana no kwa muganga agatanga amafaranga Imana ni uko ijya itugenza Kristo Yesu akuzwe mwakire neza ijambo ry'Imana ariko imiburo mugarukira aho ngaho kugira ngo tuzajyane mu ijuru tuzabane n'uwaducunguye ubuziraherezo murakoze murakarama Imana yacu duhana umugisha Amen.